Uyu munsi tugiye kubagezaho imigani isekeje y'urubyiruko, imigani yakunzwe cyane. Ni mu gihe mu Kinyarwanda twari dusanzwe tumenyereye ko hari imigani migufi ifite aho yakomotse ndetse ikanamenyekana mu buryo inifashishwa ahantu henshi bitewe n'iterambere ndetse no gutebya, ariko hari imigani mu rwego rwa Kinyarwanda ariko kandi rujimije bagenda bahindagura bitewe n'urubyiruko, ukumva bisa nk'aho bigenda kuba byasetsa abantu, bakagenda bahimba itandukanye niyo twari dusanzwe tuzi, ariko bagenda bashyiramo andi magambo nyine y'Ikinyarwanda mu buryo butangaje. Iyo migani niyo tugiye kujya twabagezaho. Kanda like aho ngaho kandi na subscribe, maze buri munsi tujye tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu kuri Pokeya TV. Dore imwe rero muri iyo migani twakusanyije, ni umugani ugira uti: "Utazi ubwenge abona zeru." Mu gihe yari utazi ubwenge ashima ubwe, utazi ubwenge abona zeru. Ushaka inka arayigura aho kuryama nkayo. Inda nini yishe umukandara kandi yishe ukuze. Aho kuvuga ngo yishe ukuze, urubyiruko bati yishe umukandara. Uruciye inyuma aba ashaka kurwiba. Akaburiye Google ntikabonekera kuri Facebook. Ako umugore ashatse aruhuka akagezeho. Akarenze umunwa barakumva, mu gihe karushya ihamagara mu Kinyarwanda gisanzwe. Ijambo rya mukuru araryivugira. Uwikeka amabinga aba arwaye bwaki. Akagabo gahimba hari abagore gusa. Uwigize agatebo bamutwaramo imineke. Akabura ntikaboneke ni uko katabaho. Uwendeye nyina mu nyenga baramufunze. Akarushya ihamagara ntikarabatizwa. Uwanga amazi imwe aba ibubu. Ibyaye ikiboze irakijugunya. Uwanze kumvira se na nyina yumvira tonto. Ukorora acira baramufunga. Utazi ubwenge ajya kuri Google. Ukuri gushirira kuri Facebook. Rucira mukaso agahita yahukana. Utigerera mu rwuriro abeshywa byinshi. Ijya kurisha iheraho ubwatsi buri. Aho umwaga utari isambusa barayisangira. Amazi arashyuha ariko ntibagirwa muri firigo. Amazi arashyuha ariko ntibagirwa muri firigo. Uwariye niwe wandurura amasahani. Ukize inkuba ashaka paratoneri. Isoni zinywesha oranje wanywaga waragi. Ni imigani myinshi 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 myinshi, hari amatsinda akomeye menshi menshi tuzagenda tubagezaho. Kanda subscribe, like, niba hari icyo iyi migani wumvishe yenda kuba yasetsamo umuntu, cyangwa se aba bantu ukuntu bagiye bayigoronzora bitangaje. Tuba tubana umunsi ku munsi mu migani, mu biganiro bitandukanye by'imigenurano nyarwanda, ibiri gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga.